ibirori biratangiye compagnie musiche igeze hano kuri stada mahoro n'umwiyereko mwiza ushimishije abantu bari hano muri stade barimo barayiha amashyi compagnie musiche irarangije bayihaye amashyi menshi hari umuziki uryoshye ikipe ya Rayon Sports ikaba isohotse ndetse n'ikipe ya El Hilal ikipe zigeze hano ku kibuga igeze hano ku kibuga cya Stade Amahoro ni ukuvuga mu gihe cya saa cyenda n'iminota 18 amakipe asesekaye hano ku kibuga kuri Stade Amahoro abakinnyi bakaba baje rero ngubu bazamutse uri imbere wa Rayon Sports ni Mudei kapitene ndabona Mudei kapitene ndabona ba Batista ndabona ba Amisi Isha ba Buregeya Anastase Kayiranga Murangwa Eugene Hategekimana Dieudonne Kazanenda François ba Kalisa Claude Buregeya Anastase Kayiranga Jean Baptiste Gasangwa Celestine Mateso ndetse na Mudei naze ni ikipe rero ya El Hilal ikipe ya El Hilal ikaba ifite abakinnyi nimero 16 ni Sulaiman nimero 2 ni Jamal nimero 5 Akif nimero 3 Kalisham nimero ya 4 ni Mansulu nimero ya 5 ni Nadir nimero ya 8 ni Abri nimero ya 7 William wambaye nimero 12 ni Amuli Musa na wambaye nimero 9 ni Jalam nimero 11 ni Swaribi ukaba uri hafi gutangira watangiye musifuzi bakundukiza akaba yawutangiye hano tanzo n'ikipe ya Al Hilal si urenza ukaba urengejwe n'uriya nimero 11 Swabri rano kunagwa na Dieudonne kwa tigana nimerenye Dieudonne igana imbere hano kwambuza kumbe ariko umupira wabaye muremure umupira nuwa Nazer Mudei umupira ariko baba umwambo yagiye hagati y'ababihungu babiri ba murusha imbaraga umupira ufitwe n'abakinnyi b'ikipe ya Al Hilal kwa nimero 7 usubije inyuma na 7 William umutwe hano kwa nimero 13 nimero
hariya byari bikomeye bakinye ikipe ya Rayon Sports bari bashatse gusa n'abasigana urabona bameze nk'abagi shaka kugenza umukino buhoro gatoya ariko rero ikipe ari hira ari gomba gushyira imirashaka igitego mu minota ya mbere kandi nibona igitego birakomeye kugira ngo Rayon Sports ibone bitatu bikurikiraho umupira kwa Dieudonné Dieudonné kwa Miss Aime Icha Miss Aime umupira ukaba warenze no kurengurwa n'ikipe ya Rayon Sports Miss Aime Amiseme hano abantu bamuhaye amashyi araza mu teneza Amise Icha Aime numero 3 Aime buta Aime dollars unaga kure cyane umupira ya unazeyo nindi tsinda serekada numero 11 umupira ushubijeyo umupira kayo ushubijeyo mutwe hano wa Mateso makipe yose urabona angana ariko nta gikorwa kigaragara kiraba arenguye mwizamu kure cyane igitego cy'ambere cya Rayon Sports Rayon Sports igitego cy'ambere igitego cy'ambere cya Rayon Sports ubu ngubu kuri uno munota wa kabiri gusa igitego cy'ambere cya Rayon Sports igitego cy'ambere cya Rayon Sports kirinjiye kirabonetse igishimo n'igishinduru turavuga turabona ugitsinze neza nuriya muhungu wari waramusomagura nimero 8 ni nimero 8 Mateso Mateso abonye igitego cya mbere cya Rayon Sports hano kuri stade ibintu bibaye ibindi bindi nababwira ko ari nko ku munota wa gatanu gusa Felix ikipe ya Al Hilal rero ubu Al Hilal itanze umupira kwa nimero enye wa Al Hilal umupira ukaba ukomeje ni kwa nimero 5 Al Hilal ko atanze imbere umupira urarenze umupira urarenze Rayon Sports urabona yakaze cyane umunota wa gatanu gusa Rayon Sports ibonye igitego umunota wa gatanu ibonye igitego gitsinzwe na nimero 8 Mateso hano kuri stade bikaba bitoroshye ibyishimo mu bafana ni byose batangiye kubyina Rayon Sports irashyigikiwe ariko ubu ngubu mbabwira umupira n'uwa Al Hilal ugiye gutangwa na nimero 2 Jamal Jamal Akif Jamal awutanze bitewe na Akif umupira ufitwe na Akif kwa nimero Akif n'uki ufite nimero 5 ateye umupira muremure imbere afizamu arawukoze ariko ahugaruje ukuboko uriya mukinnyi wa Al Hilal ariko tigana agarutera cyane imbere y'izamu rya Rayon Sports umupira imbere y'izamu baravuze ko bamusunitse nimero 11 wa Al Hilal Swabara aracyahagaze niwe warukoze ikosa kwa Kalisa Claude tigana niwe ufite umupira nimero enye wa Rayon Sports umupira kwa nimero 11 Batista wa Rayon Sports umupira ariko ubu ufitwe n'abakinnyi ba Al Hilal Al Hilal ubona ari ikipe imenyereye ikintu udupira tugufi tugufi bibutse ko abasifuzi ari abo abakomoka mu gihugu cy'u Burundi abakomoka mu gihugu cy'u Burundi umusifuzi wa gatatu akaba yitwa Bakundukize akaba ari we uyoboye uno mukino umupira kwa tigana nimero 15 nimero 15 wa Rayon Sports umupira none urarenze nimero 15 arawurenguye wa Rayon Sports kwa Mudei Nazer ukoze akantu keza cyane ni koruneri birakomeye hano ni koruneri ibonwe ariko bayite nibate ko koruneri kagufi cyane kure ku mutwe wanjye ni ku mutwe warawurase byari ku mutwe uriya Amise Aime ariko nashoboye kuhamya rwose yarashatse kubitera n'umutwe ndetse ashize no kukirenge ntibyamukundira ubu ngubu barimo barawurwanira kwa nimero ebyiri wa Rayon Sports wasigaye inyuma rwose agomba kuba ashaka igitego niwe muhanga bafite hano muri Al Hilal kwa nimero 9 Jalab wasigaye inyuma umupira ni uwo kunagwa na Amise Aime arimo arawitegura rwose kugira ngo awunage cyane nk'uko byagenze n'igitego batsinze mu kanya n'umupira yaranaze niko byagenze umupira no n'indi tsinda reka da yari yawurekuye tigana akada umupira ni muremure ikipe ya Al Hilal irafite amakosa menshi yanubwa kabiri ku buryo
nitareba neza ikipe ya Rayon Sports yari kwe guhitamo muno mwanya nindi tsinda I rekata bari imbere hano nagari igitego ari ikipe ya Al Hilal ifite amakosa menshi cyane hano mubake mino minota ku buryo ikipe ya Rayon Sports igomba gukora uko ishoboye ikabona ibitego byinshi ikipe yagize ubwoba rwose ntabwo ikomeye ku mugani wababivugaga ntabwo ikomeye na busa mupira hano kwa Batista kwa Tigana kada Diedon mupira utanze nabi kada mbusa kombi rwose atindanye mupira hariya tindanye mupira kandi ngwe nimero 9 rwose basize inyuma wenyine agomba kuba ari bateza amizero bakomeye nimero 9 Jalabu na nimero 11 Swabat nibatabegera hano ashobora kuva igitego bara neza Matesi umupira bawumwatse nanone nimero 7 Murango umupira yawufashe hano kwa Kapiteni Nazer umupira kwa Dieudonne urani Tigana kwa Kazanenda Amis Eme hano umupira kwa Batista kwa Dieudonne genda boro Batista kwa Dieudonne nanone Mateso ari ku mupira uracyaruwe yatanze muremure kwa Nazer Dieudonne ntabwo umupira ahangaha uretse Batista umupira mwiza kwa Mbusa Kombi Billy tena umupira mwiza hariya hirya Nde Kazanenda wimanukiye tangiye gucenga kandi umupira kwa nimero 13 Nadri kwa 12 kugeza ubu ngubu rwose ikipe ya Rayon Sports niyisatira ikipe ya Al Hilal Tigana ari ku mupira atanze hariya ni Mbusa Kombi umupira asabaye nk'uwihorera rwose agatangaho umupira wakomeje ikipe ya Al Hilal irakina umupira buhoro cyane rwose ahangaha basifuye ku mupira yawukoze bigagaruka no kwa nimero 9 Nasuru hano kwande kwa nimero 11 Kazanenda kwa Mateso umupira mwiza kwa Batista yashatse Mudei Nazer ni kosa yakoze kuri ya nimero Ishan Akif pira kwa Karisa Mwodo wa Rinusko wa kabiri ende nimero 13 nibifatiye wa Al Hilal mpira ku kigana kimwe wa Rinusko bafatwa na Gasana Tigana ukeneye ko ubona kadafite ubwoba kwa nimero 2 wa Rinusko Gasana Tigana nimero 4 niwe ufashe Gasango bakunze kwita Tigana nimero umupira urarenze no kurengurwa ahisa urengura imbere kwa nimero 14 uriya Mbusa Kombi ugaruye inyuma kwa nimero 9 Gasangwa Tigana ugombanza gucenga aratenda kwa nimero 8 atsinze igitego cya mbere wa Rayon Sports umupira kwa Mudeyi ariko ntashoboye kuwugeza kwa nimero 11 umupira ariko uracyafitwa na kinyi wa Rayon Sports kwa nimero 11 Batista ariko barawumwatse muze ikipe ya Al Hilal iramanutse Al Hilal ni kiyo ufite kwa nimero 11 wa Al Hilal bavuze ko bamukoreye ikosa nimero 11 wa Al Hilal Swabri ufite guterwa na Mansuru wa Al Hilal arawuteye kure kwa arawurase Murangwa na ufashe kwa nimero 12
Amurus numero 12 ariko no gushyira mu bakabiri ba Rayon Sport mpira kwa Gasangwa Tigana Gasangwa Tigana kwa numero 14 Mbusa Kombi Mbusa Kombi mpira utanze kwa ariko mpira ugarwe na bakinyi ba Al Hilal kwa numero 13 wa Al Hilal mpira uramu kwa numero 7 wa Al Hilal niwe cyufite arawutanze kwa mpira usiyo kwa numero 13 wa Al Hilal Aiteye imbere na numero 6 ni Amisi Eme. Mpira uri mwa kabiri wa Rayon Sport. Kama Teso Mateza atanze kongu kwa numero 15. Mpira kwa Kalisa Claude arawutanze. Mpira usiyo kwa Kalisa Claude. Barakina buhoro buhoro. Nangwa bateye imbere ariko kwa Mudeyi numero 5 ariko barawumutwaye wo mu wakabiri atwaye nundi mugenzi we numero 5 wa Akifu wa Al Hilal umupira wakomeje hano umupira kwa numero 13 umupira kwa numero 0 wa Rayon Sport umupira kwa nimenye Gasangwa Tigana Gasangwa Tigana umupira kwa numero 8 Mateso ariko Mateso nashobora kutanga umupira ufitwe n'uyu nanone Gasangwa Tigana azanga numero 2 baramugushije Rayon Sport umupira kwa Batista ariko nibintu byo gukina mu tuntu udupira tugufi tugufi Mansulu Mansulu agiye kurengura arenguye kure cyane ararenguye kure cyane ariko baragara Rayon Sport kwa Gasangwa Tigana Tigana utanze umupira ugeze kwa 11 wa Rayon Sport umupira utanze imbere kwa Kombi kwa Kombi ariko utangire urengejwe n'abakinyi ba Al Hilal Gasangwa Tigana atanze umupira kwa numero 15 Tigana uteye imbere ariko umupira ugezwe ku bakinyi ba Al Hilal umupira kwa Amisi Eme uteye imbere akawuhereje iriya numero 2 numero 2 wa Rayon Sport kwa none niwe umupira umugarutseho kwa numero enye wa Al Hilal ucenze neza baramugushije ariko awufashe awutanze imbere kwa Kalisa Claude Kalisa Claude wa Rayon Sport Kalisa Claude wa Rayon Sport awutanze kwa mugenzi we Kalisa Claude umupira barawumushubije umupira awutanze imbere kwa Mateso ariko Mateso baramufashe abakinnyi ba Rayon Sport bari imbere barataka cyane bagerageje kwataka tegereza mu rya Al Hilal numero 8 Mateso bari bafashe umupira utewe imbere none n'abakinnyi ba Al Hilal ariko urwe nta muntu wawuhaye nako bawihereye umunyezamu Murangwa Eugene wa Rayon Sport abantu hano barimo baravuga bati Rayon Sport ni igabanye amafiyeri ati ni igabanye amafiyeri igitego kimwe ntabwo gihagije ni yurenguye wa Al Hilal uteye imbere utangira numero 15 Rayon Sport umupira kwa numero 14 Kombi Kombi Mbusa umupira kwa Kalisa Claude Kalisa Claude akaba utenze kwa numero 13 ariko umupira umupira wakomeje rero hano uretse ko muri make usanga ukigenda buhoro ikoroneri nziza ko suriya Hamisi Icyeme ni ukora ibintu bishimisha abafana hano nibyo bibahagurutsa akaba yazamutse rero akagira aho abona koroneri y'ikipe ye kaba igiye guterwa na Mateso ari hirya Mateso akaba yayiteye kwa Dieudonne ni Tigana Tigana reka da umupira wacyari wageze ku mutwe bwa mbere birakomeye hano hasigaye umuntu umwe hasigaye nimero 9 uri ya Jarabu umupira ugomba gufatwa ari na Murangwa yamugonze no gushyira hasi ni ikosa umusifuzi wo ku ruhande yahise abivuga sifuzi bari hano barasifura amakosa yose sifuzi baturutse mu gihugu cy'u Burundi umupira barawugenza buhoro kandi ntabwo nta kipe yari yatsinda urebye umupira rero ukaba ukomeje hano kwa nimero 7 William kwa nimero 13 ndabona ikipe isa niyahagurutse Batista bagerageze kuzamura umupira vuba Batista umupira yashakaga nde yashakaga Mudeyi na Zer umupira ukaba warenze kubera ko gushyirwa guterwa na nimero enye
Dieudonné kwa Batista. Batista ariko ucenze igihe ki tari cyo kubera ko yabyiganaga n'umukinnyi we. Umupira cyari hano kwa Mudie Nazer. Rekada te imbere ari ateye mu maboko y'uriya munyezamu Suleiman akabaye afata umupira akawunyereza hariya kwa nimero ebyiri Jamali kwa nimero eshatu wategi shuti imbere aba wihoreye kandi umupira bari bawihoreye kandi umupira wagomba kutera utaragera hasi umupira ntago wageze uva mu kibuga kwa nimero William izi nimero zindwi William umupira kwa Kalisa Claude shoti imbere ni Mbusa Kombi ufite hano yawuba umukoresheje umupira yawumukoresheje ariko umusifuzi ntabwo umusifuzi yabibonye hariya baracyari benshi ndabona abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports bagumye gusigara inyuma cyane uriya nimero eshatu akaba yawurengeje umupira ukaba wanazwe na nimero ebyiri umupira kwa nimero icyenda Jalabu umupira cyawufite shubije hano inyuma aracyawufite arashobora kuva igitego ni benshi cyane dore igitego biriya ntabwo twari tubyizeye rwose igitego kigiyemo kandi kigiyemo ku buswa bw'ikipe hano abantu bari inyuma hariya abakinnyi bari inyuma hariya bakoze amakosa ateye ubwoba rwose igitego kiba kirinjiye kikaba kitabaye igitego kimwe kuri kimwe uyu nguyu nimero icyenda wari wagumye gusigara inyuma Jalabu niwe utsinze igitego kikaba kibaye kimwe kuri kimwe rero ikipe ya Rayon Sports ikaba ibibazo bibaye byinshi ubu ngubu urebye byagaragara rwose ikipe ya Rayon Sports yamaze kubona igitego itangira gukina ibintu bitumvikana itasanzwe ikina na busa none rero birakomeye kuri ubu ngubu kugira ngo yivanemo hakenewe ibitego uriya nimero icyenda Jalabu niwe wavunanye bikaba rero bitoroshye kugira ngo uriya kipe yikuremo bibaye kimwe kuri kimwe kubera yuko ikipe ya Rayon Sports rwose ni ibintu byagaragaraga n'ibyo yabyiteye abakinnyi b'ikipe batangiye gusa n'abakeka ko batsinze kandi igitego kimwe siyo cyari gutuma bavuga ko batsinze Kalisa Claude kwa Masaka kwa Amis Eme kwa Dieudonné rero hano kuri stade amahoro ibintu bikaba bihindutse Al Hilal maze kubona igitego cyayo ubwo ngo bikaba bivuga yuko Rayon Sports igiyemo umwenda ukomeye buriya ikaba igize umutwaro munini kuko byonyine ubwo ngubwo Al Hilal ifite igitego kimwe atsindi iwabo n'ikindi maze gutsinda ahangaha Rayon Sports ikaba ifiteyo igitego kimwe gusa ibyo bikaba byaba biyisaba ahangaha Rayon Sports kujya kuremo ikipe ibitego nka bitatu kuri kimwe cyangwa se wenda ikaba yarenzaho ahangaha ariko nta wakwiyeba kuko igihe kiracyahari sinzi igitego cyayo ku munota nk'uwa 32 no ku munota 32 w'igice cya mbere nibwo Al Hilal ibonye igitego cyayo umupira ariko ukaba ugeze kwa Tigana akaba atanze umupira muri kwa nimero 16 udashoboye kugarura Jalabu niwe umusunitse umuhungu w'igikara cyane umupira kwa nimero 11 Rayon Sports niwe ufite nanone Batista atanze umupira nanone kwaima ariko ntumugezeho umupira ukaba urengejwe na Amis Eme ikipe ya Rayon Sports ubu ngubu ikaba imaze kugira ifite nako akazi katoroshye
umupira imbere kwa numero 8 Mateso umupira kwa numero 8 Mateso mwana ukira neza hano Mateso wa Rayon Sport warateye umupira muremure umupira muremure atugumye mu gare nyuma ariko tigana ushikire awutanze kwa Mudei numero 5 ko ntago ushoboye kufata umupira kawifite na kinyi bahari ari Hilal ari Hilal utanze imbere kwa numero 11 ari Hilal akase umupira muremure imbere ariko umupira ufashwe na numero 1 munyeza mu Rayon Sport umupira kwa numero 4 umupira kwa numero 4 sikuru gasanga tigana abantu barasakuza bati uri ya mbusukombi mbusakombi nago ashoboye gukomeza umupira n'ubura cyafitwe na kinyarwanda n'umukinyi wa Rayon Sport umukinyi wa hari hirara wite kure cyane mu bafana umupira kaba ugerageje kuyitera kure cyane umupira mwiza umupira mwiza ariko ntago begereye cyane numero eshana kifuye kifatiye umupira imbere umupira ukaba ugeze kwa tigana gasangwa bita tigana umupira ariko bisa nkaho ungana kugeza ubu ngubu ku mpande zombi umupira urangana ku mpande zombi umupira kwa numero eshanu wa Ali Hilal utanze mbere ku mukinnyi utabona nimero ze neza ku ruhande rwe hirya utanze umupira ugara inyuma nanone kwa numero eshanu Barisham nakone numero eshanu ya Kif umupira rero kwa numero 8 ko batitsa kwa gasangwa tigana kwa Mudei wagarutsana inyuma Mudei na zero wagarutse inyuma aho kwa numero 15 Hategekimana Hategekimana Dieudonne ariko umupira uracyafitwe na Hategekimana Dieudonne niwe yego ni umupira kwa numero byagerageje kuwutera imbere Mudei na zero ariko baramucenze kwa numero 3 Ali Hilal numero 4 Mansuru niwe ufite numero 4 Mansuru utanze kwa numero 3 umupira none kwa numero 4 Mansuru semengo naze kurangura ariko ahise urangura kwa Mateso Mateso ate umupira mwiza imbere y'izamu ariko umupira bawukuyemo akinishije urutugura mu kinyarwanda n'isubira ko munyezamu ntabwo umusifuzi ntabwo amubonye umupira ugarutse hano mu kibuga cya Rayon Sport umupira akaba utanze kwa Kalisa Claude nimero 63 Kalisa Claude utanze agapira kagufi kwa kwa numero 15 Hategekimana yaramusifuye kugeza ubu ni igitego kimwe kuri kimwe umupira imbere ku numero ufitwe n'uriya Mateso ukina neza rwose kugeza ubu ngubu Mateso ukina neza arawuteye koruneri abakinnyi benshi bajya mu zamu arayite koruneri ariko hasi ariko ntakivuyemo uriya nimero 9 Jalabu awugaruje ukuboko mu kwaterera umupira ukaba ufitwe n'abakinnyi ba Rayon Sport uriya mukinnyi baramusunitse nane no kwaterera abakinnyi hano ba Ali Hilal barasunikana bashaka gutsindwa birumvikana umupira mwiza kwa Gasangwa Tigana uteye umupira mwiza cyane bagonze umunyezamu ariko ntakivuyemo Gasangwa Tigana hatanye umupira mwiza rotire nziza ariko ntakivuyemo umupira urakomeje kwa nimero 8 nimero 8 wa Ali Hilal umupira ukafitwe na nimero 2 wa Ali Hilal witwa Jamal ugifite umupira atanze kwa nimero 7 nimero 8 Amise mukina neza numero 15 Hategekimana kwa Amise mu numero 3 umupira kwa numero Buregeya numero 2 numero 2 utanze kwa Ande ariko kuki bateruye imipira migufi Kalisa Claude numero 9 Nisper azamutse umupira kwa numero 2 kwa numero 15 Hategekimana Hategekimana ateye hanze barakina buruburu ntakibihutisha cyane kwa Miseme barugare n'umutwe w'umupira usubiye imbere cyane
umupira ahubwo yarawo batwaye habuzeho gato arasifa yavuze yuko ari ikosa hari rarira manutse igice cy'ambere kirarangiye ibitego ni kimwe kuri kimwe Amakipe yombi yagarutse mu kibuga yacu ya Rayon Sport ikaba igomba gutsinda ibitego bitatu kuri kimwe ariko rero n'ubu ntarirarenga kuko niyo ikipe ya Rayon Sport yakina uko ishoboye igatsinda ibitego ngubu biri muri kino gice cy'akabiri ntarirarenga ibonye ibindi bitego bibiri bikaba bitatu kuri kimwe yasezerano ikipe minota 45 rero nyinshi umupira ukaba ufitikana numero 4 ariko numero 4 wa Rayon Sport wagarutse mu kabiri ngasanga atigana kwa numero 8 eshatu Kalisa Claude arawutanze umupira imbere ariko barabona akinnyi ba Al Hilal Nino kana nakinnyi kwa numero ebyiri ikipe ya Al Hilal Jamal Nuhu yegereye batisa katanze umupira imbere kwa Mudeyi umupira kwa numero 13 Kazanenda ateye umupira imbere ariko awuteye mu mugongo wa Miseme uragaruka n'abakinnyi ba Al Hilal Al Hilal kwa numero 12 wayo gasanga tigana bawumutereyeho ariya muhungu washora kuba avunitse Kazanenda ariko ntacyo abaye umupira kwa gasanga tigana utanze umupira neza kwa Mateso ateza ariko atanze na umupira no kwa gasanga tigana waye none Mateso umupira utanze imbere yarajye kwa Batista ariko ntibikunze umupira kwa numero 45 mita 45 mararenguye kure cyane mwizamu ariko nta muntu ari arateye ishoti rikomeye arakogerageje kapiyaje ikomeye ariko nta kivuyemo ni penalti Al Hilal rero ikaba irimo gutera amahane begereye umusifuzi ntabamenya niba bashaka kumukubita akundi byagenda aravuze ati ni penalty ibyari bibaye imbere y'izamu rya Al Hilal n'ibyari busige ubusa bateye umupira mu nk'inshuro eshatu cyangwa inshuro enye ariko utinjiramo Al Hilal ari tunatunye ameze nk'injangwe ya Miseme ugiye kuwutera asubiye inyuma arawuteye igitego cya Miseme kuri uno munota wa gatanu Miseme atsinze igitego arimo arabyina kamucerenge igitego kuri uno munota wa gatanu Miseme arabyina kamucerenge igitego kirabonetse ni ukuvuga ko rero Rayon Sport isigaje gutsinda igitego kimwe gusa nuko ikaba isezerewe ino ekipe ya Al Hilal igomba gukoresha uko ishoboye rero ikakibona akanyamuneza karagarutse abantu baramaze kwiheba nabivuze na mbere hose n'iminota 45 ni myinshi mu mupira w'amaguru byose birashoboka kwisuzugura niko kubi tugomba gukoresha uko ishoboye rero ntigire igitego kindi bayishyiramo ahubwo igaharanira kwinjiza igitego umupira ukaba uri hagati ugomba gutangwa habaye amakosa rwose ikipe ya Al Hilal barimo baratanga umupira basubiza inyuma bagomba kuba batigiye kuko kugeza ubu ngubu ikipe ya Al Hilal iracyatsinda bagomba kumuha ikarita y'umuhondo kubera yuko amakosa ni abiri gutanga umupira wusubiza inyuma ntabwo byemewe na busa abikoze kabiri umuntu agomba gutanga umupira awujyana mu kibuga cy'ikipe bakina
Urero mupira cha lindiriye gutangwa abantu batangiye gushyuha nubwo ikipe ya Rayon Sports ntiratsinda na busa birangiye gutya yavamo kabigomba gushaka ikindi gitego kimwe nibura Uni Batista ariko aracenga cyane kuburyo umupira wahise ba umwaka umupira uriye hano kwa Kalisa Claude wahise urenza Minesha tu uteye hanze mupira uracyarimo ya uramunyeza mu rwose ntabwo yigeze abona yuko umukinnyi abona kwa sotse ashatse kuva mwiza mu hakiri kare nimero 13 Nadri ahita asa nutera mwizamu mupira kandi wagiye wikaraga kuburyo utari wagiye mwizamu na kutari warenze mupira cyari imbere y'isamu rya biracyakomeye hano imbere y'izamu mupira wafashwe na Murangwa ariko amakosa yarabaye yakomeye cyane hariya mu izamu ry'ikipe ya Rayon Sports ku buryo hashobora kuva igitego mupira imbere kwa Nazer Mudeyi nutarenga warenze Nindu tsinda na kada nawe umunyeza mafashe umupira buhoro cye warenze kaba ari gushyirwa mu bakari kipe ya Al Hilal no guterwa na nimero eshanu Akif ni nimero eshatu Barisham yani ikosa Nguyu hano nimero 9 watsinze igitego Meri 9 Jalabu watsinze igitego aracyakomeza hano Mupira ukaba wanaze kwa Amis Icha Emedola Eme Biriani Bichi yanze kurekura hakiri kare none umupira ndabona wageze kwa nimero 7 William Tigana kabaya umwate Tigana Gasangwa Tigana hindura ruhanda ariko ya ruhindu ya hano atari umupira wacyari hariya kwa Dieudonne kwa Masaka Dieudonne nanone Dieudonne na Masaka barakina na Nezaria mupira mwiza reka da uramunyeza mu Sulaiman yaza ufata so teneza cyane Mupira mwiza hariya kwa Mateso ariko nimero ebyiri hariya yawuzanye umupira uteye muremure ugomba kurenga hano kwari kurengurwa n'ikipe ya Rayon Sports Amis Icha kwa Batista ariko Batista umupira atari butere na busa kwa nimero 12 abaye nk'abavunana nimero 9 hariya aracyari imbere cyane ashobora kuza gutsinda ikindi gitego yitwa Jalabu niyo bashyira imbere wenyine bahasiga umupira ukaba ari guterwa hariya abaye agakosa guterwa na Miss Eme Uriya Claude arimo arasaba umupira rwose imbere y'izamu kandi ikipe kugeza ubu yatsinzwe ntabwo irabona uruhusa rwo gukomeza yakomeje Kalisa Claude ni corneri Batista
abakinyi hari aba barakigusha baratinzimi baratinza umukino hari ariko corner yatewe na Tigana mupira mupira no kwande mbatesi mupira ba umutanze kaza nenda kumutwa ariko bari mupira igishoti imbere kwa Murangwa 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 hano kwa Kazanenda Kazanenda kwa Batista Batista kwa Tigana Mupira ukaba warenze ni koroneri Mupira hano kwa numero 12 ya uhagaritse Kazanenda tawurenza ari irari kaba na koroneri irabona mupira utewe na numero 3 ari irarutembera ariko mupira ugaruwe na Murango Jean Murango wa Jean ute mupira imbere kwa numero 5 wa Rayon Sports mudeyi aya bavuze ko amugushije abana baravuze ngo ni penalty ariko umusifuzi aravuze ati Mudeyi Nazeri yagushije uriya munyasudani umupira ufitwe n'abakinnyi baharira uteye imbere umupira ugana na Gasanga Tigana umupira kwa Kumbimbosi umupira kwa Kazanenda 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 usigiye 11 nimero 11 uteye imbere ariko utanze nabi umupira kwa Mudeyi Mudeyi akoze ibiki arawura se umupira atigana umupira ari kugarutse umupira ufitwe na Batista Batista arawureguye imbere kwa kuriya mwana ukina neza cyane ariko awuteye hanze abafana barimo barasakuza ngo bavanemo Batista ariko rero buri muvyizi muko ntako abatagize Batista nawe arimo arakina arakoresha uko ashobora aratanga ingufu ze zose cyokora koko umutoza abonye ko yananiwe yamukuramo agashyiramo undi mukinnyi batumye barani babuze numero 14 kombi wa Rayon Sports atanga umupira kwa kuriya igitego cya Mudeyi Nazeri cya gatatu igitego cya gatatu gitsinzwe na Mudeyi Nazeri nibishoka ibyinshi bana ni byinshi cyane kuri stade amahoro igitego cya gatatu igitego cya gatatu Rayon Sports ikoze ibintu by'ibirori byinshi cyane ikoze ibirori aya ni ibirori hano igitego cya gatatu kirinjiye ikipe ya Ali Hilal urabona icitse intege abantu barimo baravuza ingoma ibyishimo byinshi biratuma abajandarume bagenda babwira abantu bati nimwigireyo abajandarume abantu bashaka ndetse rwose no kuba bakwisesa mu kibuga bamanutse igitego cya gatatu cy'ikipe ya Rayon Sports bikomeje bicyasinziriye ikipe ya Al Hilal umwe umupira wakomeje kwa nimero enye Gasangwa Tigana kwa nimero ebyiri wa Rayon Sports umupira urakomeje kwa nimero 14 umupira w'amaguru kwiheba ntabwo ari byiza iminota 45 koko biragaragara ko ari myinshi icyokora rero Rayon Sports yagombye gukoresha uko ishoboye ndetse ikinjiza ari ikindi gitego cya kane nubwo ibyimaze kugeraho kugeza ubu ngubu nabyo ari byiza ari byiza umusifuzi aravuze ati ngaho nimukomeze ati ni ukwaterera abakinnyi ba Ali Hilal barimo barigusha ubutitsa barimo barabyina abantu koko bagakogeza ikipe ya Rayon Sports
urabona bose bazina koko nkabogeza nyine ikipe y'igihugu kuko Rayon Sports ikina ubu ngubu ni igihugu cyose kirimo gukina ndabona n'abafana ba Kiyovu Sports abafana basanzwe bazi ko bakunda Etincelles ariko barimo barabyina kubera ko ari ikipe y'igihugu ubu n'ishema ry'igihugu mpira ugiye gukomeza nimero 14 arinjiye Akom numero 14 wa El Hilal Akom arinjiye umupira imbere Kalisa Claude arawugaruye kwa numero 14 Mbusa Kombi awutanze kwa Gasanga Tigana atanze umupira kwa umupira ugarutse kwa Kalisa Claude uteye imbere umupira imbere ni kwa numero 14 Mbusa Kombi agara umupira kwa Mudeyi hafi hamwe yari yatsinda igitego ariko noneho ntabwo bikunze abakinnyi bacu ubu ngubu ukabubona rwose bakoze uko bashoboye aramutsenze uriya mwana Mateso w'umuhanga rwose wo kurya bugaragara kwa Mbusa umupira akomeje kwa nimero nabona neza wa Rayon Sports nimero 15 ngira ngo simbibona neza arabacenze hari umukino ukomeye cyane ariko umupira ufashwe n'abakinnyi ba Al Hilal nimero enye niwe ufite umupira agiye gutera umupira rotire ndende kure cyane ari kuriya Batista sinzi cyamunyereje Batista ebyiri nimero ebyiri Jamal w'ikipe ya Al Hilal umupira ukaba ushyushye cyane hano ikipe ya Rayon Sports imaze kubona ibitego byayo bitatu kuri kimwe cy'ikipe ya Al Hilal nimero enye Mansuru hano kwande kwa nimero eshanu Akifu wa nimero ebyiri ugifite umupira hano ninde ni Mudeyi Nazer kwa Batista bakaba barariye bakaba basimbuye Batista wagaragaje ko yarameze neza cyane akaba avuyemo asimbuye na nimero 9 Munyurangabo Longini hano kwa nimero ebyiri Jamal wahereje Eshana Kif akaba yamushubije Jamali mupira imbere ninde ufata murango umupira akaba yawufate Dieu Donne na hano nimero 12 umupira wagiye hano kwa Mudeyi Nazer kwa munyuranga umupira we wa mbere hano kwa Mateso kwa Kalisa Claude banamuteza ariko ni umupira mwiza cyane kwa munyuranga bishote reka da umunyezamu arakomeye Sulaiman umupira ukaba wagiye hariya hirya kwa nimero enye Mansuru umupira imbere ariko bazamutse ari benshi cyane abakinnyi b'ikipe ya Al Hilal barashaka kwishyura igitego ntabwo bagikina umukino wo gutaba izamu gusa defensive ahubwo nibo basatira kuri ubu ngubu umupira wasubiye hariya hirya kwa nimero eshanu Akifu baratera imipira miremire imbere kuko barashaka kwishyura igitego hano kuri ikipe ya Rayon Sports itarebye nawe bakacyishyura yaba ifite ibibazo byinshi dore umupira hano uracya ufitwe nimero cumi n'enye Kazanenda yamuteza ariko ntabwo byari bikomeye nimero 14 Kome
akaba angaha bikaba bitoroshye umupira ikufra ibikomeye cyane birasaba yuko bakinye bo mu bakere kipe Rayon Sport bawutera bwa mbere numero 5 rekada umupira ni hanze hano bishobora kuvama ibintu bibi cyane re ashobora kuvama ibintu bibi cyane umupira ni bamugenda ari benshi cyane umupira ukaba wageze hano kwa munyurangabo munyurangabo dore byakoze harashe ashobora kuva igitego rwose urabona ataragera ataramenya uko umupira ukinwa giye mu vuba hangaha giyo don ni uriya ni Mateso Mateso kwa Mbusa Kombi Giodo ni nde hari ikina neza cyane hari numero 8 Mateso umupira imbere ni kadawa baye mugufi cyane kuburyo umupira ugomba gufatwa n'umunyezamu Sulaiman wa Al Hilal umupira imbere umupira ara kwa Mateso umupira kimye neza cyane kwa Jean de Dieu kwa Dieudonné imbere n'induriyo ni Mbusa Kombi Billy bakaba umupira arimo kujugunya ariko ibyo byose ikipe ya Rayon Sport n'igifite amahirwe ubu ngubu ikaba ari ifite amahirwe kaba ari ifite amahirwe umupira kwa dore igitego cya kane igitego cya kane yari yagitsinzwe nande ninde ni uriya nimero ni Mbusa Kombi biri n'uti igitego cya kane kaba ibitego bine kuri kimwe cy'ikipe ya Al Hilal ikipe rero urebye ikaba isa n'iyavuyemo ikipe ya Al Hilal ikaba isa n'iyavuyemo rwose kuko byarangiye rwose ibitego bine kuri kimwe Mbusa Kombi Billy akaba atsinze igitego cye cya kane hasigaye minota 10 ngo umupira urangire hasigaye minota 10 ngo umupira urangire ubu ngubu rero abantu hano rwose kuri stade bose bahagaze barahagarara kugira ngo bogeze ikipe ya Rayon Sport uko irimo irerekana ibintu byiza cyane Amri Babikiri asimbuye umukinnyi hariya ikipe umupira ukaba ufitwe na nimero 8 Mansuru umupira no kwa nimero 2 Jamali nimero 15 nimero 15 Kome ani Amri wagiyemo mukanya Jamali ateye nabi cyane Billy umupira ukaba wafashwe na nimero 12 hano Amri Musa kwa nimero 5 ariko umupira wamunyereranye wamurenze ku buryo ashobora gukora amakosa hariya Mateso abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport bakaba bakina rwose uko bashoboye koze kugira ngo bagumane ibitego byabo hari ariko ni ibiki uriya Murangwa yari yasohotse yageze hanze kandi abakinnyi bumva ko bari bafashe umupira ukaba wanazwe kure cyane dore yongeye gusohoka nanone ariko umupira uri hanze igitego kimwe cya ekipe ya Al Hilal bikomeje birya rwose ekipe ya Al Hilal twayisezerera bikaba bibaye ubwa mbere ku nshuro muri iyi myaka ibiri yari ikurikiranye bikaba bibaye ubwa mbere dusezerera ikipe yo hanze abantu hano bakaba bishimye cyane
bikaba bigaragara ko abafana atari bo babuze ibyo guhemba abakinnyi atari byo bibuze ko abakinnyi yenda ari bo bakwibura ariko ngure Rayon Sports yo yibonye nakomeye na mashyiraniro umupira akomeje kare Rayon Sports umupira uri imbere kwa uri imbere kuriya araguye nimero 5 nimero 5 araguye na 0 aramucenze abakinnyi ba Eli Hilal barerekana ko nabakinnyi koko bamenye amarushanwa urabona nabwo babafite giye kurengurwa arahura se umupira hanze nashoboye gutera rutire mu izamu tohaye ariya muhungu kazanenda oya ntabwo ariko saravuze ati nimukomeze njye ndatembere Ari Hilal numero 14 umupira kwa Mudeyi numero 5 Mudeyi numero 5 ari kurenda kurenga arawugaruye Mudeyi numero 5 Mudeyi atanze umupira imbere ariko uriya musore kombi arase igitego yagiye gutsina umupira kwa numero 15 kwa Ari Hilal numero 15 akaba yawutanze imbere barasifuye amiseme yakoreye ikosa kuri Jaribu wa Ari Hilal numero 10 agera utanze kwa numero 9 Jaribu umupira kwa Kalisa Kalisa kwa Longe Wijeno nangaha baramanutse abakinnyi ba Rayon Sports baramanutse ariko umupira barawubambuye kwa numero 12 umupira urakomeje numero 12 ni cyo ufite amuri kwa numero 13 kazanenda umupira kwa numero 9 ni 9 utanze tigana umanutse neza tigana umanutse neza nyine tigana nyawe akinnye neza hagati mu kibuga Setambo Milieu de Terrain niko umuntu yamwita mu gifaransa umupira umukinnyi wa Ari Hilal yarigushije ariko umusifuzi wabonye ko ari tigana umugushije uko bimeze umusifuzi niwe mutegetse ku kibuga umupira imbere umupira imbere ariko ufitwe n'umukinnyi wa Ari Hilal umupira ugaruwe na Kalisa Claude Kalisa Claude ateye imbere umupira ugarutse kontinuwa Ari Hilal numero 3 Barishama uteye imbere niwo kurengurwa umupira guterwa imbere n'abakinnyi ba Rayon Sports amisiyeme igitego cya kabiri cya penaliti ateye imbere cyane kwa Mudeyi imbere kwa Mudeyi ikipe ya Rayon Sports ikaba yitanze rwose muri uno mukino ku buryo bukomeye n'ubu ikaba ikirimo kwitanga no kurengurwa n'abakinnyi ba Ari Hilal atanze umupira agapira kagufi umupira kwa nimero uteye igerageza ishoti rikomeye ni wa muhungu nimero 14 arasotse kazanenda arajya gusohoka ngo hinjire sembagare nimero 7 sembagare nawe usanzwe yakina neza uriya muhungu uvuyemo ariko no kugira ngo ajye kuruka kuko nawe uriya muhungu wari ugiye kuvamo nawe asanzwe akina neza cyane ndetse n'abakinnye neza yabonye igitego cya mbere umupira ufitwe n'abakinnyi ba Ari Hilal umukinnyi aragoye wa Ari Hilal ariko nta kivuyemo umupira imbere cyane kwa Mudeyi nimero 5 ukojeje mu mutwe kwa nimero 14 umupira kwa Masaka ushubijeyo munyezamu arasotse wa Ari Hilal Sulaiman munyezamu nimero 13 Sulaiman wahindukiye inshuro nyinshi ajya kuzana umupira mu rushundura arongera aramanutse wa mwana Mateso ariko barasifuye Ronje ngira ngo akishaba kuba aragiye kuramo igitego cya gatanu iyo byaba bine birahagije iyo byaba bine gusa byaba bihagije
umwana witwa Matesa wakinnye neza cyane arasohotse yinjiye Sembagare umupira ukabaro guterwa n'ikipe ya Rayon Sport ni Kufra umupira mwiza kwande kwa warenze Pirari akwande kwa numero 8 Hardi abakini b'ikipe ya Al Hilal bakabamo basana basatira bashaka igitego cyanyuma bashaka kunaga imipira miremire nk'iyo babonye mu ikipe ya Rayon Sport yavuyemo n'igitego cya mbere ariko ntabwo babigeraho murangwa yazotse ninde mukino mwiza cyane umupira ukaba wasigaye hariya Bakinnyi bakaba bakoze urukuta harabaye n'irindi kosa rwose birakomeye ahubwo ni kuvura mu metero zigeze kuri 20 gaterwa nande nimero 14 nibo bari hafi y'umupira hejuru amahirwe ashobora kuba ari nyuma y'ikipe ya Al Hilal akaba amaze kuyica mu myanya y'intoki Hasigaye iminota igeze kuri 2 umupira urangire umupira imbere Kazanenda ari ku mupira utandano kwa nimero 2 ninde Tigana yarariye Munyurangabo ibitego bikaba ari 4 Igitego bine by'ikipe ya Rayon Sport ku igitego kimwe cy'ikipe ya Al Hilal umupira wangirutya ikipe ya Rayon Sport ikaba igomba kujya gukina n'ikipe izatsinda hagati ikipe ya Kenya Brownies n'ikipe muri Mozambique uriya nimero 8 dore bavuze ko yari yanaraririye rwose Ninde ni Munyurangabo akiniye umupira hanze umusifu zo kuranda arabivuga ariko abafanano bakaba bateye indirimbo y'ikipe ya Rayon Sport birakomeye cyane ku buryo ikipe birakomeye Kwa nimero 14 ashobora kubona igitego agiyemo nyuma nimero 14 kome ari umupira kwa nimero 8 Mansuru yarariye umupira kwa bari wanje no gufatwa na Murange Eugene umupira kwa ushigaje abarimo barakina iminota yatakaye kubera yuko igihe cy'umupira urebye cyarangiye igihe cy'umukino urebye cyarangiye umupira kwa Mbusa Kombi abaye ikosa rya Dieudonné umupira ukaba ugikomeza umupira migiye cy'umupira kikaba cyarangiye bakaba arimo hakinwa iminota yagisigara umusifuzi akaba arimo agenda yishyura iminota yagitaka arimo arareba isaha ye umupira hano kwande kwa nimero 2 Jamali igishoti imbere dore Murangwa yasohotse kandi asohoka igihe kitari cyo yari yasohotse arananyerera Stade Amahoro hano akaba ari ibirori rwose
umupira hano kwa Munyurangabo wafunze umupira neza Munyurangabo Ronjin yari ateyemo igitego cyashoboraga kujyamo igitego kikaba cyashoboraga kujyamo hariya ni corner y'ikipe ya Rayon Sport Munyurangabo Ronjin akaba ateye shot rwose umupira arangiye ikipe ya Eli Hirari ikaba ivuyemo ikaba ivuye mu marushanwa ikipe ya Rayon Sport ikaba izakomeza amarushanwa nyine muri kimwe cy'umunani izahura n'ikipe ya izarokoka hagati ikipe ya Kenya Breweries n'ikipe yo muri Mozambique ikipe rero ya Rayon Sport ikaba izakina kimwe cy'umunani cy'amarushanwa ya Afurika cy'amarushanwa ya Afurika Maria abakinnyi b'ikipe ya El Hilal bakaba bakoze amakosa bakubita umusifuzi ariko biranabwa ari byo na busa Haracyara makosa menshi cyane hano ndabona abantu bagiye mu kibuga ari benshi ariko ra musifuzi bakundukize Charles umurundi akaba yakozwe yakubiswe n'abakinnyi bamwe na bamwe b'ikipe bamwe bararwana abakinnyi b'ikipe ya Al Hilal barimo barashaka ibintu by'imirwano baragira ngo wenda hazabe ikosa ikibuga cy'ikipe ya Rayon Sport ndabona ubwabo barimo bashaka kurwana n'abashinzwe umutekano ntabwo biriya twebwe tubimenyereye